Nuko dutangiye episode yacu ya kangahe? Ya gatandatu. Dore ukuntu imeze: dutangiranye n'indege iri kuparika imeze nabi, iri gucumba umuriro muri moteri, hahiye, ibintu byakaze. Ku bantu twagiye dutangirana iyi episode cyangwa se iyi season yacu, hari ubwato bwarengeye hano mu buryo bukomeye cyane, bwazimiriye hano. Kino kirere indege yari irimo igendamo, isi irimo gusatiramo, cyari kimeze nabi. Ubwato burarohama muri aya mazi. None n'indege irahageze, biranze, irazutagujwe. Kuri episode ya gatanu ngira ngo twayibonye, indege irazutaguzwa, irazutaguzwa, iraka, icumba umuriro, ihitamo guparika. Kumbi dore nyagasani mana, dore abantu ngo barasohokamo nabi. Indege dore ngo iraparika, igashwanyagurika, igatangira gushwanyagurika. Dore ba bantu twatangiranye bameze neza, bicaye bari gupanga imishinga yabo ukuntu gahunda zimeze, dore ngo baravamo nabi. Dore ikibi cy'indege, bantu b'Imana nyagasani. Dore indege yari nziza iri kugenda mu kirere, reba ukuntu ihindutse, reba ukuntu ibaye, reba ukuntu imeze. Nyagasani mana, dore ukuntu abantu bari gusohokamo biruka bakiranya, buri wese ari gusama ye. Hariya ntabwo warinda umugore, ntiwarinda umwana. Nyagasani mana, ubu ugira ngo ikidege kiza turi kugihari. Nyagasani, abantu bose bari gukiza amagara yabo, bari gukiza ubusongero bwabo. Nimundege amatwi mbakubita ubunyonyo ku mugani wa ntuza. No ndebera, ndebera ya ndege yacu ukuntu yari imeze. Bantu b'Imana, mu ndebere nyagasani, dore ya ndege yari nziza, reba ukuntu indege ihindutse, irashwanyaguritse, ihindutse ibishokero. Hano hantu ubwato bwarahorohamiye, burarohama neza, burarangira. Indege irimo iraza, none indege irahageze nayo. Reba bari bayimura ukuntu babaye. Nyagasani mana, abantu batangiye kugenda bagwa, bivuze ngo bakomeretse. Mana, ngo bari bagiye muri Amerika, reba ukuntu bameze, bose bari kwiruka bakiza amagara yabo. Ngere ngo kandi nyamara buriya baguye ahantu ku kirwa, ngere ngo baguye ku kirwa, kandi ikirwa buriya kiba gifite bene wabo, kiba gifite abantu bagituyeho, kiba gifite ibintu bikibaho. Kandi bano bantu bashobora kuba baguye ahantu kure cyane hategereye abandi ngo baze kubatabara. Dore abantu ngo bariruka, nyagasani we. Kumbi barakwereka abantu bacu rero bavuye hariya ku ndege, batangira gutora umuhambaro, bose baratangira kugenda mu ishyamba. Ndakubwiye monceri, bano bantu bari benshi, namwe mu ndebere, ndebere ishyamba ryuzuye abantu gusa. Mumbaze ngo bano bantu bazabaho gute? Ese bano bantu bazagera iwabo, bazagenda bagera iyo bari bagiye, bizagenda ute? Bari mu mashyamba, ahantu he, ahantu haba hafite ibintu bituye. Sasa ni ahangaha agace kacu gashoreje. Reka dukomeze mu gace ka karindwi. Cawu cawu, Imana ibandebera icyoroshye.